Yes, ashimwe niko kidendezi cy'amahoro ugiye kugera kubana na Janet Mama Noela. Uyu munsi nifuje ko twongera tukaganira turavuga ibyerekeranye dushaka tuvuga ndashaka kubabwira ibimenyetso bizagenda bibamenyesha abantu zimiri gusengana uwo ari we niba ari umuhanuzi ari ubuhanuzi bw'ukuri ari kugwanurira cyangwa se niba ari ubuhanuzi bw'ibinyoma. Nkunda kuvuga cyane ku bahanuzi b'ibinyoma. Abantu benshi bakunda kumbaza impamvu ki nkunda kubivugaho, niko nahuye nabo kenshi cyane, nahuye nabo mu buzima bwinshi, nahuye nabo cyane na mikorere yabo myinshi, nagiye bashe ngirwa amahirwe kubasha kuyimenya. Niyo mpamvu kenshi nkunda kubabwira ati namwe aho muherereye hose ku isi hose mujye mugerageza kugenzura ibi bintu murebe ko namwe mwabasha gusobanukirwa aba bahanuzi b'ibinyoma. Kandi igihe cyose uzasobanukirwa umuhanuzi w'ibinyoma, uzasobanukirwa ano mayeri yabo yose, nawe ujye ubibwira n'abandi hirya no hino ku isi, twese tubashe kumenya umuhanuzi w'ukuri n'umuhanuzi utari w'ibinyoma. Kuko mu by'ukuri haracyari 2007 bitarapfukamira bayayi, haracyari abahanuzi b'ukuri baracyahari, ari ba bandi bakuvugira Imana mu by'ukuri, ariko kumenyekana biragoye muri iki gihe kuko ntabwo turi kubasha kubatandukanya. Rero uyu munsi muzaniye ibimenyetso bigera nko muri bingaye usajya ugenzura mu gihe icyo ari cyo cyose urimo urasengana n'abantu umuhanuzi akagwanurira. Reka nkubwire ubuhanuzi ijya ikintu cya mbere, umuhanuzi ukumva umuhanuzi uzagwanurira ikintu ukumva nago urimo uragishikira akakubaza arya nago ndi kubona arya suherutse gugura n'ikiri iki n'iki ngo arya ngo nago muri rwasera urabona mutamenye neza n'umugabo wawe harya muri iyi minsi mbwira ko bira bintu bimeze biti. Reka nkubwire ubuhanuzi n'ubuhanuzi bw'ibinyoma, kuko nakina gihamya bufitiye nawe arimo arashidikanya ku byo ari kugwanurira, kuko Imana irakuzi kurenza uko umuntu akuzi. Kuba watonganye n'umugabo wawe, kuba wananiwe kwiga, kuba wabuze amafaranga y'inzu, kuba ufite ikibazo runaka, Imana yawe irabizi. Ariko wa muntu uzaza kukubwira ati ngo arya mbwira inzu bimeze gute mu kazi, bimeze gute ko ndi kubona nazi ku buryo ki mu kazi bimeze gute, ukamubwira ibyo umubwiye nibyo ngibyo namubwira ngo ni ukuri muri minsi mu kazi kanjye ntabwo bimeze neza, ahita akubwira ngo yingwe niko nabibonaga ngimana ngo irambwiye ngo mu kazi kawe uragiye kwiruka ngo ariko ije kuguhagararaho. Ubwo buhanuzi uhita kubishyiraho akadomo uvuga ati towa ubu ntabwo ari ubuhanuzi bw'ukuri, kuki abanshije kukubaza? Ariko niba ari ubuhanuzi bw'ukuri avuga ati Imana irambwiye ati bari bagiye kukwirukana ku kazi, ariko Imana irakurwanirihe ntabwo bazakwirukana mwana wanjye. Imana ikakwereka ni ikakubwira bara nyegera cyane gira ibihe byo kubana nanjye, Imana ikagusaba kuyegera cyane. Ariko ntabwo Imana izakubwira ati ngo ndabona ku kazi bari bagiye kukwirukana ngo none ubwo ngubwo nyine ngo ndakurengeye. Oya, Imana irakuzi kurenza uko umuntu akuzirata. Ubundi ikindi kimenyetso cya kabiri cya uzasanga umuhanuzi utangiye kwirata, akavuga ati ashaka kubanza kubafata umutima kugira ngo muze kumwemera, ati njyewe nari ndi cyangugu Imana irankoresha umusengero umudamu yari atwite y'amezi 12 baramuzinze yaranze kubyara, ariko naramusengeye ahita akagenda arabyara. Njyewe nasengeye umuntu yari baramuroze inyonjo yarayinamiranye, naramusengeye ya nyonjo itaka uwo muntu arimo arashaka kwirata ibigwi, arimo arashaka kuvuga ibyiza yakoze, arimo arashaka kubemeza kugira ngo namwe imitima yanyu ibashe kwakira ibyo ari buze kubabwira. Mbene uwo muhanuzi ni umutubuzi, aragira ngo mumwemere, aragira ngo mumwumve vuba, aragira ngo mwumve ibyo yakoze ko ari ibitangaza, namwe mpite kuvuga ati yewe uyu ni umuntu w'Imana koko, Imana yaramukoresheje. Reka mbahe urugero, hari igihe kimwe twari turi mu rusengero ahantu, noneho hari umukozi w'Imana nyine atangira kwitangisha. Amena, ibi ndi kubibabwira kuko ni ibintu nahuye nabyo, njye iri shuri narinyuzemo, ndumva nabibwira abana b'Imana ku isi hose bakabimenya. Ibi bintu njyewe nabinyuzemo, nshuti z'umusaraba nabinyuzemo. Uwo mukozi w'Imana atangira kutwigisha, aratwigisha ati njyewe nari ndi mu rusengero runaka ngo umwana w'umuhungu araza aritanga ngo yacuruzaga inkweto azunguza ngo arazitanga ngo Imana itaka imukorera igitangaza, umucuruzi umwe gutya Imana imufunga kujya kuri toilette ibikomeye n'ibyoroshye ngo Imana imubuza amahoro
aza gufungurira wa mwana ituka ngo uyu munsi none ni umucuruzi ukomeye. Arongera atubwira kuntu undi muntu yaraje ngo yitanga amafaranga yose yari afite ngo yarayo kwishyura inzu aratavuga ati bari bunyirukane mu nzu y'abandi ya mafaranga nawe aragenda arayatura ngo Imana itaka imeza amafaranga menshi agura inzu. Urumva uwo muntu yaje kuturya imitima yabanje kutwumvisha ibitangaza Imana ikora. Uwo munsi wari umunsi sinzawibagirwa, abazanyumva bazawibuka abo twasenganye. Uwo munsi wari umunsi bise kungumura, ni umunsi twakungumeye inshuti z'umusara, twari twakoze fundraising y'urusengero. Icyo gihe sinzabyibagirwa. Uwo mukozi w'Imana yaraje arazwi cyane, ni umuntu ukomeye cyane mu gihugu, ni umukozi w'Imana ukomeye, niko bamwita. Ariko si Imana imbabarire njyewe bitewe no kugenda asobanukirwa cyane abantu z'ibinyoma, ntabwo ari umuntu kuri njyewe, ntagakiri umukozi w'Imana. Oya, ni umutubuzi. Twarakungumiye inshuti z'umusaraba, amafaranga twarayatuye. Aho wari ufite yaravuze ngo usibye tiki iri bukugeze iwawe, ayandi yose ukungumure. Niba uwo wagenda tiki ya 300 uratega 100 urasigara 300, niba wagenda tiki ya 200 usigara 100, niba wagenda 500 usigara 500, niba utegesha 1000 usigara 1000, ayandi yose ufite uyatange. Amen. Abantu twatuye amafaranga, amafaranga twarayatuye, amafaranga twarayabaye. Abantu baratuye, abo bandikishije kuri za telefone, imva habaye ibintu bikomeye cyane. Icyo genda byibuka batubwiye ko babaza miliyoni ya Kenya zirenga. Amen. Shiti z'umusaraba, umwanuzi usaza atangira kugutera ubwoba. Uwo mwanuzi nagavuye kumana, ujye uhita kushyiraho akadomo. Ubuhanuzi bwe n'ibinyoma, yabanje gufata umutima wawe kugira ngo akwemeze, agushyizeho iterabwoba kugira ngo wumve ko ibyo aguhanurira ari ukuri. Ikindi gingi cya gatatu ngiye kongera kubwira, uriya muhanuzi nanone ni umuhanuzi. Urumva ngo ni uwa mbere n'uwaza kwivuga ibigo. Undi muhanuzi uzaza kubwira ati ngumva Imana irambwiye kugira ngo igukorere ubukwe, ubanze ugende ufate 100,000 ugende ubitange mu rusengero cyangwa ubinsanire ngo usengere. Imana irambwiye ngo kugira ngo iguhe kubyara uri ingumba umaze igihe kinini utabyara. Imana irambwiye ngo fata inka uyisane, inka igura angahe yarya? Ngo inka igura 300,000 cyangwa 400,000. Shaka ibyo 400,000 ubishyire muri amverope ubinsanire, uze tuzamuke umusozi. Ngo niko Imana yambwiye ngo dupfukame kuri aya mafaranga, duhamagare Imana ngo ugiye kubyara. Reka nkubwire inshuti z'umusaraba, uyu si ubuhanuzi, ni ubuhanuzi bw'ibinyoma. Imana ifite amafaranga, Imana ntago isabiriza icya mbere cyo. Imana ntago igusaba igitambo kugira ngo ibashe kuguhereza. Iraguha nimugura. Amen. Imana iraguha nimugura, kuko Imana itugurishije ibyayo. Ntago twabona ibyo twayihereza, ntago twabona ikiguzi twaye Imana. Imana ikugurishije, wagurisha abana bose wabyaye, wagurisha ibyo utunze byose kugira ngo ubashe kugurira Imana. Iraduha nitugura nayo, Imana ntago ikigurisha. Mene ubwo buhanuzi ndakwinginze nubwumva uzahite kubishyiraho akadomo, uvuge ubu ngubu ni ubwa buhanuzi bw'ibinyoma. Ni ba bahanuzi b'inda nyine b'inda zabo ubwabo, araza akifindira ngo Imana yamubwiye. Ubundi buhanuzi usumva umuhanuzi akubwiye ngo Imana yamubwiye ngo yewe Tabitha we, ngo yewe Tabitha, biriya jambo abahanuzi benshi bari kuryitwaza cyane. Akakwereka yuko uri Tabitha, akakubwira ngo imirimo yawe ngo Imana izayibuka, ngo komeza ukore ngo nubwo bikugoye, komeza ukore nubwo wahuye n'ibyo ngibyo, ngo wowe komeza ukore gusa, ngo wowe uri Tabitha ngo Imana yambwiye ngo uri Tabitha. Ngo rero ngo yewe Tabitha we, ngo Imana yambwiye gusa ungurire ibiryo mu rugo iwanjye, abana banjye barashonje, uze wishyira umwana wanjye Minerval. Niko Imana yambwiye. Nkubona ngo Imana igiye kukugirira neza. Inshuti z'umusaraba, Imana ntago ari uko nguko ikora. Abantu benshi bitwaje ijambo ry'Imana, rya jambo ry'Imana bakagenda bakarigira iryabo, bakaryiyitirira, bakabishyira mu buhanuzi. Rero mu gihe nk'iki ngiki kigoye, kuko abantu wese uko maze kwibona, twese dukeneye Imana, twese dukeneye kumva uko Imana ivuga, twese dukeneye kugendana n'Imana. Abantu benshi barashaka Imana, ariko turi gushaka Imana mu bihe bikomeye, turi gushaka Imana mu bihe bigoye, turi gushaka Imana mu gihe abantu benshi babivanze.
turi gushaka imana mu gihe abahanuzi benshi bamaze kubivamo nicyo gihe turimo turashaka imana ariko ndakwinginze rata komera shikamo mw'iki gihe cyawe ambara imbaraga zo gusenga menya kuguhera uyu munsi nawe ubwawe uri umuhanuzi ku giti cya nkunda kubivuga cyane buri wese ni umuhanuzi upfa kuba wita umwana w'Imana kuko Yesu yigeze kuvuga ati ngo nago mukiri inshuti ngo muri abavandimwe twarenze kuba inshuti za Kristo ubu turi abana b'Imana turi abavandimwe Yesu Kristo yaje arabambwa ku musaraba kubera twebwe turi abahanuzi icyo uzajya watura ku buzima bwawe kizajya gikoreka mu izina rya Yesu kuko ijambo ryera tubwira ngo niba ufite ukwizera kungana gusa n'akabuto ka sinapi uzavuga ati uyu musozi niwimuke uzimuka icyo uzamagara cyose wizeye uzakibona reka nkubwire ubundi buhanuzi bugendanye n'iki gihe abahanuzi b'iki gihe n'abahanuzi bari kwikururira ni wa muhanuzi uri kwikururira ni wa muhanuzi uza kugwanurira agufite w'inyungu uwo mbene uwo muhanuzi nagwanurira azasanga reka ngo urye uzasanga arakubwiye ati Yesu ashimwe muvandimwe amena ngo ufite ubuhanuzi bwawe Imana yamaye ndumva ari ibintu dushaka ko nshaka kudusengera ari ibintu ushaka ko dusenya ari ibintu Imana yamishuriye ku buzima bwawe ndumva ashaka ko tubisenya ariko natike mfite kugira ngo mbashe kukugera cyangwa aba diaspora bari hanze bo baraje kubafata amatwi cyane ati noneho rero kubera ko naho ngaho ntabwo tubashe kuhagera ngo tubashe kubana noneho nyine kujya gusengera mu mazi cyangugu nzazamuka za kanyarira nzajya za samatare nzajya yakakubwira ubutayu bukomeye Imana yamubwiye ngo kujya kugusengera ariko ngo natike umva ubwo bantu uwo mwene umuhanuzi ujye uhita kumushyiraho akadomo ntabwo aba yatumwe n'Imana n'irari ryiwe aricyo gukeneye yarakeneye amafaranga abuze uburyo cyayagusaba atangiye kuyanyuza ngo Imana yamubwiye ntabwo Imana ishobora kugutuma ku muntu ngo ubure kuntu ugende amen reka mbawe urugero nigeze n'umwa w'umuhanuzi w'Imana aturuka ikibuye aje ngo kumbwira ibyo Imana yamubwiye angerawo sinzi uko Imana yamubwiye uko yamubwiye kuko ni umuse kimbona yarambwiye ngo uko Imana yamunyeretse n'amukungu kasanze ndababwira uno muhanuzi yari umuhanuzi w'ukuri kuko akimara kumanurira iby'Imana yamubwiye namuhaye tike umukozi w'Imana arayanga arambwiye ati ngoya Imana ntabwo igeze imbwira kuza gufata tike gusa Imana izi inzira ndi bucemo izi modoka zose ni izayo ndamwinginga basi dusangire arambwira ati oya no gusangira naga Imana igeze ibinyemerera mugurira fanta arayanga ikintu cyose aracyanga arambwiye ati na mu ibyo nyimbo byose nago Imana yabimaye yabimbwiye amen yari umuhanuzi w'ukuri kuko twahuye na benshi muri iki gihe dukeneye abahanuzi nk'abo ngabo baze bakatwomora inguma muri iki gihe gikomeye umuhanuzi wese wuye nawe arakubwira ati Imana yamubwiye kugira ngo bigende gutya banzusa n'amafaranga kugira ngo bigende gutya tanga ibitambo shuti z'umusara mene ubwo buhanuzi ubushyireho towa ntabwo ari umuhanuzi w'Imana ngiye kukwereka ikindi kimenyetso cy'abahanuzi umuhanuzi uzaza kugwanurira akakubwira ngo Imana iramubwiye ngo uzane ifoto yawe uzane ifoto z'abana uzane ifoto y'umugabo umuzanire amafoto ngo ajye gusenga sinzi waba uri umukobwa muzanire ifoto ya fiance wawe ngo ajye kugusengera uwo muhanuzi ni umupfumu ndabikubwiye mu izina rya Yesu Kristo shyiraho akadomo Imana irakuzi kuri umuzungu Imana izi kuri igikara Imana izi kuri insobe Imana izi kubyibushye Imana izi kunanutse Imana izi kuri mugufiya Imana izi kuri muremure ntabwo Imana ikuyobeye umuntu uzakubona kugira ngo uzane iyo foto baba bagiye kukumurika abazimu n'abazimukazi niho hari usanga umutima wawe umuhanuzi yarawutwaye ukabona 200,000 we muri kamera ziwe yarangije kubona ko wabonye 200,000 ukahita gutekereza ese umukozi w'Imana yari ese umukozi w'Imana ngutyo yarawutya mero ko yarambwiye ikibazo iki niki ugasanga mu ibyo 200,000 umuhaye mu 150,000 usigaranye 50,000 ugaho usigara uvuga ati Imana we inyatsi ugasanga nagutera imbere wa muhanuzi we yateye imbere kubera iki urimo uramukorera kuko yarangije kukumurika abazimu uwo muhanuzi uzongera kugusaba ayo mafoto ushyira bakadomo uvuga ati uno muhanuzi ni umupfumu ni umukozi wa satani kuko Imana ntabwo ikuyobewe shuti z'umusaraba Imana ntabwo ikuyobewe ubundi buhanuzi buteye ubwoba muri iki gihe
n'abahanuzi bitwa ko ari abahanuzi ariko mu byukuri na mbuto bafite kuko ijambo ry'Imana yatubwira ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo ugasanga umuntu ari muri sazizi ni waya gusa arimo aradudubisa indimi z'umwuka wera nizo arimo aravuga gusa ariko na mbuto zimuriwo ugasanga ni umusambanyi ugasanga ni umujuru ugasanga ni umwesiko ugasanga ni umubeshyi uwo nguwo ntabwo ari umuhanuzi w'Imana ni umuhanuzi wa Satani reka mbabwira kandi kantu gakomeye cyane muri iki gihe ari umuhanuzi twahuye twarahantu twari abantu twari abadamu batatu ahanurira bari abadamu babiri njyewe niyamanurira none ndamaze se ko njyewe utamanurira mukozi w'Imana ankurura ku ruhande ikintu uku ni ukuri nawe arahari arambwira ati mva impano y'Imana yari irimo irakora ariko Imana ntabwo yakoraga amen jya usaba Imana igitinyiro cy'Imana amina kubera igitinyiro cy'Imana n'uwaguruka buri gitoro ati ubu turi byo gusengera nuna usabye igitinyiro cy'Imana umuhanuzi w'ibinyoma Imana imukurinde nakubure akureba byonyine agutinye nimuhuza amaso ahita akavuga ati uriya ni umunyamwuka yumve muri wowe aragutinye ntabwo azaguhanurira azagutinya nyiricyo gitinyiro cy'Imana arambwira ngo impano y'Imana yakoraga ariko ntabwo Imana yakoraga nshuti z'umusaraba mena abahanuzi shyiraho akadumu umuhanuzi uzaguhanurira ikintu wumva udamanya nacyo n'umutima wawe tuvuge wenda ni urugero wari ugiye gusenga uruvuga ati Imana yanjye ifite icyaha cyo kubeshya ndumva nakiyana cyangwa afite icyaha cy'ubusambanyi ndumva Imana najya kwiyana Imana ikangirira neza nkazareka buno busambanyi ugeze ahantu ahantu runaka uye n'umuhoro kugera ushaka kwiyana Imana urumva ushaka ubusabane bwawe n'Imana urumva ushaka kubana n'Imana urumva ushaka agakiza nyako urumva ari ibintu wareka nubyo kuri icyo cyifuzo cyawe watangiye kubwira Imana irambwiye iguhaye visa Imana irambwiye irakwaguye Imana irambwiye iguhaye akazi Imana irambwiye harya uri umukobwa cyangwa uri umudamu ndi umukobwa ye Imana irambwiye ngo ukore ubukwe bwiza ubwo wanuzi shyiraho akadomo shyiraho akadomo ubwo si ubuhanuzi bw'ukuri ubwo ni ubuhanuzi bw'ibinyoma ubwo ni ubuhanuzi bw'ibinyoma shyiraho akadomo shuti z'umusaraba reka mbabwire ikintu muri iki gihe gikomeye muri iki gihe abantu benshi bafite ubuhanuzi bw'amahuri dufite ubuhanuzi bwinshi bw'amahuri abantu bagiye baduhanurira abahanuzi benshi muri iki gihe turimo Imana yabavuyeho gusa basigaranye impano z'Imana ariko nta mpano bagifite basigaranye iki impano z'Imana ariko nabwo nta mpano iri muri bo basigaranye kuvuga indimi nyinshi gusa ariko nta mpano ikibarimo wakumva zavuze indimi nyinshi nawe ugatitira ngo Imana iravuze oya ntabwo Imana iri kuvugana nawe ni impano y'Imana jya ureba imbuto ziwe jya ureba uno muhanu uzi kugwanurira we wiyitwara gute ese wameze ate amen ashuti z'umusaraba muri iyi minsi satani amaze kwagura ubwami bwe kandi ubwami bwe arimo arawisha mu bana b'Imana arimo arihisha cyane mu bakozi b'Imana arimo arihisha cyane mu bita ngo abakozi b'Imana ariko arihisha cyane mu bita ngo ni abahanuzi igihe nk'iki ngiki ndakwinginze ongera wegere Imana mu buryo budasanzwe ongera usenge ongera usabe Imana kukorwa ku maso ongera ubwire Imana ikurenge ongera ubwire Imana igutabare ndakubwiza ukuri Imana irakwegera kandi Imana yagutabara kuko ubuhanuzi butavangiye nkunda kubivuga ni ijambo ry'Imana gira umwanya wo gusoma Bibiliya yawe gira umwanya wo kuganira n'Imana mu ijambo ryayo gira umwanya wo gupfukama no gusenga gira umwanya wo kuririmba no guhimbaza Imana uyu mwanya usenge ndakubwiye ngo Imana irakwiyeka mu buryo budasanzwe igihe nk'iki ngiki ano mara tugiye ngo tuzabamenyera mu ku mbuto zabo juste kuri radio umucyo n'ukunda kubivuga ngo satani yawe yahinduye strategy satani yaraje asanga abarokore na gasaba mwesha inzoga azana kambuca azana sinzi ubwo bazita iz'ubwoko bwinshi barazinywa ebona ko mutazambara za mini satani abazanira amasogisi y'amajipo uri gusanga umumama angana nka mama Noela ha ateye ukuntu yambaye umupira ari kujya kudodesha umwenda we neza arawudodesheje arawihambirije kugira ngo agaragare ko ateye neza umva shuti z'umusara iyo ni imirimbo y'akanya gatoya ibyo byose ni ukugira ngo
zarukurusi ya myuka mibi ya satani imugendaho amvuma kubana b'Imana kugira ngo yamvuta abana b'Imana kugira ngo atashe umutwa abana b'Imana kuko nago uhagarara imbere kuko we afite icyo yisize afite za rukuruzi yisize imiti y'igikundiro yisize ibiki byo kwemerwa byose numurewe uvuga ati ni umukozi w'Imana mene uwo nguwo nago ari umukozi w'Imana icyo ni ikintu tugomba kureba ku bakozi b'Imana bikigiye ibintu byarahindutse ibintu byarahindutse imyambarire yarahindutse ku bakozi b'Imana za makiyaje zarahindutse ku bakozi b'Imana ingendo zarahindutse ku bakozi b'Imana ariko iki nicyo giye nshuti z'umusaraba cyuko buri wese aba maso nukanguke ibyo bitambo bagusaba na igitambo ni kimwe gusa twatangiwe na maraso ya Yesu Kristo amen na maraso ya Yesu Kristo ayo yonyine Imana rero na kimi igitambo ishaka Imana igitambo ishaka kuri wowe ni igitambo cyo kureka icyaha n'igisa nacyo full stop icyo cyonyine ni kimana gusa igushakaho igitambo cyawe Imana igushakaho ni ukureka icyaha n'igisa nacyo ukava mu byangwa n'amaso y'Imana ugakorera Imana numara gukora kuri nijo byanze tujyanze ngo mubanze mushakashaka ubwami bwayo ibindi byose bizaza ari inyongera amen abantu wenda badukurikiye bwa mbere ku kidendezi cy'amahoro baze kujya kureba ubuhamya navuze ku bantuzi b'ibinyoma uko nahuye nabo nibutsa akantu mvuze ngo dushakashaka ubwami bw'Imana nibutsa akantu tujya gusenga tushatse dukunze iby'Imana ariko mu by'ukuri muri iki gihe ntabwo abantu bakunze Imana turi kujya gusenga kugira ngo Imana iduhe amazu turi gusenga kugira ngo Imana iduhe imodoka turi gusenga kugira ngo Imana iduhe abagabo turi gusenga kugira ngo Imana itwagure iduhe akazi keza turi gusenga kugira ngo Imana itugirire neza ariko Imana ibyo dusaba ntabwo turi kubitanga kandi inshuti z'umusara iby'Imana idusa Imana ari muri kudusaba ibintu byinshi Imana iradusaba gusa kureka icyaha n'igisa nacyo ariko muri iki gihe abitwa ngo ni abahamuzi bari kudusaba kuzana amafaranga bari kudusaba kuzana imyenda bari kutusaba ko tubahereza imyenda bari kudusaba amasaha bari kudusaba ibitambo ari byinshi barimo barasaba ibyo byose barimo baragusaba shuti z'umusaraba naga ari byo bikenewe imbere y'Imana igikenewe ni uguca bugufi imbere y'Imana ni ukureka icyaha n'igisa nacyo ubundi ukagendana n'Imana Imana izakwiyereka Imana izakugira umuhanuzi Imana izakugira umukozi wayo Imana izakwagura mu mpano zayo nuca bugufiya ugatandukana n'icyaha n'igisa nacyo ikindi kintu gikomeye muri iki gihe numvishe nshaka kuvugaho ku bakozi akubita ngo n'abakozi b'Imana ndemera ndego ndemera ko arawe Imana yigeze uvuga ati nzagarara ku bitugu by'abapfapfa muri cyo nakabashije gukora muri iminsi ya none dufite feruje nyinshi ari feruje nyinshi dufite mu nzira muri urugendo ariko mureke izi feruje zibeho gusa mube maso izi feruje zituyobore mube maso ibi biraro tubiceho mube maso kugira ngo tubatambuke batuyobore uzareba feruje zazimye akisida ziba nyinshi mu muhanda birababaje kwitwa unguru umuhanuzi uri umuhanuzi uri murahanura ukajya kurara mu busambanyi ufite umugabo utasezeranye nawe ufite umugore utasezeranye nawe mubyaranye abana barindwi batanu batandatu icumi mubyaranye abana bane batanu ejo witwaje ngo nago nigeze sezerana nawe uragiye usezeranye n'undi mugabo ngo nago nigeze nsezerana nawe ariko ha mena aba bahanuzi nabo mubarebe neza nicyo kintu cyeze muri iyi minsi ya none aba bakozi b'Imana benshi nasezerana bafite byo gushingirwa ariko babanye n'abagore n'abagabo barabanye mu ngo zabo nawe uri wose Imana yo mu ijuru nikurengere Imana yo mu ijuru nibatabare wowe gukumya kuba feruje nawe igihe cyawe ni iki ngiki aruko wabigenza aruko wakongera ukicarana n'Imana aruko wakuvana no ukongera ukigarura Imana ukavuga ati nanjye ngiye guhindukira mve muri ibi ngibi kuko guhanura kwawe nacyo bivuze ikindi kibereka abantu z'ibinyoma bafite indimi nyinshi haleluya arimo aradudubiza indimi nyinshi zidafite ubusobanuro
muri bibiliya araho bavuga ngo aho ngaho ari kuvuga indimi nyinshi ngo mubacecekeshe kuko izo ndimi nacyo zimari itorero shuti musaraba nacyo izo ndimi zimari abana b'Imana nacyo zibamariye nibyo niterabwoba no kugira ngo abantu mubabakumve no kugira ngo abantu babemere muvuga ngo bafite imana ariko nago bafite imana nago bafite imana muri bo mu byo kuri ni ndimi gusa bafite arabajya kuzigura akumva n'umwami kajya ngo n'umwanozi kumbe afite indimi yaguse hanze arafite indimi z'abarangi ukajya ngo n'umukozi w'Imana kumbe n'umurangi barahari benshi cyane reka mabwire ikimenyetso cyaka kindi kizakubwira umukozi abantu z'ibinyoma icya mbere satani yabamaze mu bwoba na nyama y'ubwoba bafite muri bo icya kabiri satani yabamazemo isoni na soni muri bo bafite umuhanuzi w'ibinyoma nubwo none ahangaha wavuga iki kuri we nawe ubwo asikari ukuri n'agashobora guceceka ahubwo satani amubyimbamo satani akamwereka yuko washoboye satani akamwereka yuko bazagera bakamwemera satani akamwereka yuko nacyamubuza kuvuga ahubwo akagaruka noneho akwereka ko azanye imbaraga z'Imana isoni satani yarangije kuzibamaramo ubwoba satani yabamazemo nabwoba nibagitinya imana imana bayifashe nk'ikisi namubyara wo buryo yari inkubaho imana sinzi ukuntu bayifashe kuko imana yacu ntago igiyaniraho nka kera shiti z'umusaraba mube maso n'aba bahanuzi tube maso turimo turasenga ijoro gitonda amanywa ugasanga umuntu ari kwishyuza umu imana ikintu atavuganye nayo kuko bakigwanure n'amo n'ubanuzi bw'amawuri ubanuzi bwa urabutegereje nago buraza urimo uravuga ati mana ari byo wambwiye ubanuzi warishyuye watanze amafaranga kugira ngo baguwanurire watanze amafaranga kugira ngo wowe imana ikwagure ese igendera kwagura gute amafaranga yawe warayatanze waraguze ibyo baguwaye waguze nibyo ngibyo ariko na kibazo narirarenga aracyari ibyiringiro ku giti cyatemwe cyacyongera kigashibuka aracyari ibyiringiro nubwo wawe na besikoro benshi aracyari ibyiringiro nubwo wawe n'abantuzi b'ibinyoma ariko aracyari ibyiringiro ko akira abantuzi ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari urakoze imana iguha umugisha nifuje kugusangiza ubu butumwa bukeya kubw'abantuzi kugira ibimenyetso bikeya ubigenzure nawe umutima wawe ari byo ubura nabyo ari byo wagiye ubona muri wowe ari byo wumva ku bandi byagiye bibabaho byose bikusanye nawe urebe ibyabo bakubwira uze kureba urasangamo ubwinshi ari ubuhanuzi bw'ibinyoma imana ibamere umugisha aha ni ku kidendezi cy'amahoro ni Jeannette mama Noela twari turi kumwe mukomeze mukore subscribe mukore share mukore na like kugira ngo buri kiganiro cyose tunyujijeho tujye mujye mwita ko mukibona ari ku kidendezi cy'amahoro aca ijambo ry'Imana n'ubuhamya no kwiga kudoda twigisha kudoda muze mutugane ibindi Imana yo mu ijuru ideane umugisha bye.